magisi meditivi tubagererayo tugera hirya no hino tukabagezaho amakuru atandukanye twizera ko abashimisha muri gahunda yacu yo kugenda dusura ibice bitandukanye by'u rwanda twafashe icyerekezo twerekeza mu ntara y'iburengerazuba tugiye gushaka impano zitandukanye akenshi mubona impano zo mu mujyi wa kigali ndetse no mu nkengero zawo ariko twagiye gushaka impano hirya no hino mu ntara niyo mpamvu twerekeje mu ntara y'iburengerazuba aha turi ni ku kirwa cya nkombo ni ikirwa kizwiho ibikorwa bitandukanye bijyanye n'umuco abantu baho bakaba bazwiho gusama kuririmba mu rurimi rw'amahavu ndetse no kubyina mu muco abantu benshi batamenyereye mu rugendo rwacu twerekeza ku kirwa cya nkombo ntabwo byari byoroshye twatunguwe n'imvura tugeze hagati mu kiyaga cya kivu aha murabibona yuko twari twitwikiriye dushaka uko twakwikinga iyi mvura icyakora ntabwo twacitse intege nk'uko twabyiyemeje twagombaga kugera ku ntego icyatujyanye icyakora umuhanzi twabonye arihariye ajya gusa n'icyamamare benshi muzi diamond platinemuzi umuhanzi ukomoka muri tanzania akaba yaramamaye muri afurika y'uburasirazuba ndetse no ku isi muri rusange kubera ibihangano bye binyura benshi ndetse n'ubuzima bwe butavugwaho rumwe na benshi tutibagiwe ibitangazamakuru yagiye ashinga uyu yitwa pofizo yambara nkawe agenda nkawe kandi arifuza kuzatera ikirenge muke ntimucikwe muri kumwe nanjye boni buranga kuri makisimedi TV yesi iyi ni maxi made dukomeje kubifuriza kumererwa neza cyane turi hano mu murenge wa nkombo ariko umuntu tubafitiye ntabwo asanzwe hano ku nkombo tuhasanze muri umunara wa diamond platinum z'amakuru yawe ni meza cyane bura ameze neza ni amahoro meza ariko mu by'ukuri woweiyo urebye na diamond bya hatari so akenshi adakinshi nabyumva yeah. ariko sebyitayehonw ya so kubera ko ari kure yeah. ya ikindi kandi tukaba tudahuje wenda ubushobozi ufite ababyeyi bombi ntabwo baba barigeze batemberera muri tanzania cyangwa se ngo ushobora gukeka ko hashobora kuba hari isano yawe na diamond platinum so waba ntabwo abigeze batembererere se nimba ari so diamond watembereyenda ahahaha ati yega niba ari se wa diamond watembereye hano ku nkombo diamond uramuzi ariko uramukurikira so diamond ndamuzi so muzi ko ari umuhanzi ikindi kandi nkabuze ko ari ijanse eeeh ko ari icyamamare icyamamare aha diamond hari icyo umukurikizaho mu buzima busanzwe so simwemera cyane nyuma ndamukuru oke ndamwemera ariko iki nabwo simwemera cyane yes reka turebe ukuntu yambaye harya nyibutsa izina ryawe so amazina yageneye twakisimana pafizo aha ya pafizo Fizo. ni lipofizo iaio Lipo yeah. yeah. ya yakwica <laughs> ari kuri sunglasses z'ubugomere ba muri kamera bakurebe eh aratwika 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 ya yeah. uh, yo kwafe wayikuye kuri diamond platnams iyo so okay naramwitegereje nanjye muntu nabikora ndabona yambaye fime zimeze neza cyane kabisa nshaka ukuremo gato turebe isura yawe nta kibazo wakongera ukazambara ubusanzwe ukora iki mu buzima busanzwe uri umuhanzi ndifuza kuba we ariko ngabona ubushobozi ari buke cyane ariko izina ryawe ryangoye kabisa ntongera uritubwire naho wari kuye so ntihakizimana pofizo pofizo byavuye he pofizo so akenshi ni uko nguze gutambuka abana bishya bakayita ko n'icyamamare urabona ko ngaragara nkaho n'icyamamare ntambuke nk'icyamamare turebe zenguruka turebe nk'icyamamare nka diamond diamond platinemuse pofizo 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 ehh garuka garuka nka diamond kabisa ehh ehh tetema yes pofizo uratubwira uti uri icyamamare uratambuka abana bakemera bya hatari ese hari ibihangano waba ufite nawe so bindi mu mutima ni uko ntabwo nabisohora anagaaekze akari so okay hmm. hari imwivuga hmm. nakupenda malova ga namwani naonependi onipe mapezipenzibe ma mapenzi ma, ma matamu matamube okini mana umiama e, malovaga madelava malevaga ra baby ntusigye kubwo n'ingenna nawe mu buzima ndagukunda amanywa nijoro mpora ntaguhese kubera kugutekereza ubuzima bwa njye ni wowe maze bibure amusuzi ze waba usize mu marira ntute kubwo ari bwiza bwawe ntute kubwo ari njye umutsima wawe ndacyagutekereza kandi ahandi ntutekereze ko ndi kure yawe baby ndacyarimo ndakuzirikana ntuge mbari yanjye kubera ko ni n'ingenna nawe mayi layife yu wa kwin oni mayi hadizi yashyizemo na kakanu ngo ra ntazi kuri dayamoni platinemusi harabura iki kugira ngo wigaragarize abafana isi yose ikumenya oke iyi ni intambwe ya mbere kuba twagusuye tukakumenya nabyo hari icyo bigiye kongeraho ese urabura iki ikingugiye muri studio uduhe imirongo kabisa cyabura amabeneri musaza amabeneri ni amafaranga nta kazi ufite cyangwa se mu buzima busanzwe ukora iki so mu buzima busanzwe nta munyeshuri ariko wakora yaziye sonasa nabaye nk'ubikatiye bakiyubahugura icya turikirikiro ok nabwo nubunije gushaka akazi inaha bakiyu ndebe uko bigenda kugira ngo nimba n'udufaranga sonze ariko ngendanwa yicaye imbere kimwe nk'abandi ariko hagati aho ntabwo ari ukuririmba gusa nabonye ufite n'indi mpano yo gusetsa wadukorera mu nganzara so okay mm. well, mm. We yeah. Yeah. ok wenda byashoboka kibazo reba muri kamera ugerageze ugeragezeigaagae so okay ngabo kine nabigukoreramo so ugomba kuaza gusa nk'umuntu ntahangaze wenda uburyo ushaka nagusetsa wenda nta rwenya ufite wateguye se ushobora guhagarara imbere y'abantu ukaba wavuga cyangwa se akantu uzigasekeje wadusangize hano yaaa ariko pofizo ufite geri furendi ufite umukobwa mukunda ntamufite yagukundiye ko uko umeze kuko usa na dayamonde so ahubwo nuko umutima wayo ukeye ntabwo nkubona ibyo usora cyangwa icyamamare okokuki uririmba mu giswahili ushobora kuba ushaka gusa na diamond cyane ni uku giswahili nyumva aho ikintu nkaba nagikunda cyane uragikunda cyaneok ufite izihe nzozi inzozi so inzozi nzozi ifite ni isabune zo kugana sitidiyo pofizo dayamondi platinamuzi wo ku nkombo niho ukomoka ku nkombo ya ni peti furere umurebye uko ahagaze uko asa ebana kabisa ngewe nemeye san wabwira iki abadukurikiye ku bijyanye n'ubuzima bwanyu hano ku nkombo mu magambo make mubayeho mute nk'abahanzi mufite ikihe cyerekezo oke ntabwo ku nkombo

inaha wenda nta mibereho myiza ihari barumva oke ibyo rero icyo wenda nashishikariza basa abanyenkombo ntibakomeze bakore bakura amaboko mu mifuka ngo urebe niba twatera imbere kimwe nk'abandi oke ku buryo nk'uko tugaragara nyine nk'abantu bari hayo cyane hagati aho ese ko duhuye wirukanka byatariwaga n'agahehe wakenerekezaga ku kigo nderabuzima cya ngombo so naryo jya kureba ya ubwo rero bigeze aho ngaho ni ubwo nyine duhuye n'amwe kandi n'amwe umenye muri iyo hantu intega kimwe nkatwe ubwo rero ntubwo nyine ntabyishimiye cyane ntanze kubaca amazi so ndababumvira oke noneho icyari gisigaye ndakumwereka ngo ajya ndakumwereka ngo ajya ndetse igihe wari ufite kirakurangiranye banza utu ririmbira akarimbo ka diamond platinemuzi ukunda ebana ujye muri muduwe kabisa utwereke ni kimwe cyose wenda nka alomora isi ntabwo ugerageza nta kibazo ndakuririmbira ndaririmbirarembira urubuga ngo ujini cipezi sirani shilingi bebi kupinda na zamani ndo unavyosemaga wazuli ni wenji imango imwe ngi bebi ocishafyonavyadani wes waamekumwaga ndomanaga osi chile wabika miyekamoyokanani dundaga tintlitli ndowasa apani ciana apakuwona chilayawumaga tintritli kinoni sinakosa nakusangu fanyili pande mburaniko weke wazi ya nini ntegufi cye vyame tumwe wongi ya sida maradimacazombakawengi wa dante niweke wazinikifitirofanyuripendiyo sonipendira basinambiye yesi ngira ngo mwabyumvise rero reka tugane ku musozo waba ukoresha imbuga nkoranyambaga ese uwakwifuza kukuganiriza yakubona gute cyangwa se wakwifuza kugira inkunga gutera yakubona gutya ok akenshi nkoresha WhatsApp so na fesibuke ntayindi ntarindi rubuga ndimo ntarindi rubuga rwuririka ndimo tubwire uko witwa kuri izo mbuga nkoranyambaga duhe na nimero yawe ya telefone so nitwa timote ravarava sawa sawa ok aha arakoze cyane sa na ra